Ibaze ndagazo. Nyagiso ambwire. Ibaze ngo umuhanzi ariyongoje gakoze indirimbo yaheze. Kare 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 kare. Ugasanga ngo Mico The Best ngakoze ngo igare. Wongeye amayigare. Bruce Melody ngo niza. Agutiza iki se? Njye numveho. Iki se? Aba ntabwo byumvikana, njye ntabwo ndimo ndabyumva. Nta kuntu naba ndi kubyumva. Ugasanga umugore ari hariya ugurisha dibu ndimo ndavuga na sare. Ugasanga yagiye akoze indirimbo arimo ari inyonga inyonga igituba kigaragara. Yesu we! Ntabwo byumvikana. Ngo njyewe iyi kipe ni itsinda ngo ndiyambura ubusa bwose mbereke umushinga. Yesu we! Ntabwo byumvikana ndetse ntabwo ari ibintu byiza, ahubwo ni ibintu abantu bashima. Buriya njye ntabwo mbikunda. Buriya njye hari ikintu kimwe cyanshimishije kikanambabaza. Buriya rero mu buzima umuntu agira ikimushimisha, agira n'ikimubabaza. Njyewe reka mbere ku cyanshimishije. Umunsi umwe twari twicaye ahantu mu rugo turimo turarya. Twari turi kurya rero, viyaza yasinze byadanje. Viyaje yasinze, viyaje yasinze, avuga ati ah kubyumva nyagiso. Viyaza yasinze araza asanga turimo turarya twicaye imbere y'iziko, meya yatetse igikoma ndagaza. Aje yari afite phone ya danger, aha naza afite umushani, inzoga zamwishe. Baze abanyarwanda mwebwe murimo murankurikirana muri Jagwa Comedy, kanda subscribe, kanda subscribe, kuko ni kanda birakomeza kuba byiza. Reka mbakomereze inkuru. Aza yasinze ati ibiryo mwanzigiye biri. Amama nawe ati watanze ration yose. Afashe ya telefone aramukubise, ayimukubise barayiswata, telefone ibiguye mu gikoma. Akase gutya ngo agiye kuzana ngo inkoni ngo akubite mama. Izi ikintu cyabaye cyashimishije, cyaranshimishije wa mu Rwanda ku buryo utabyumva. Vs yikubita muri cya gikoma ashyira, n'ubu ngubu ntabwo abasha kwicara, ikibuno cye cyarahiye. Iki kintu cyo cyashimishije. Ikindi kintu cyashimishije, iwacu turya inyama kuri Noheli, ariko nagiye kubona niba yazitoraguye yazikuye muri ariko nta kuntu yaba yaziguye ariko ku musigiti bari batanze inyama. Nta kuntu rero umuntu atakugira umusirimu, kandi iwacu twigize abasilamu tujya gufata inyama. Banyarwanda namwe banyarwandakazi, ikindi kintu cyambabaje kimwe gusa, ikintu cyambabaje mu buzima bwanjye, nicyo kintu cyambabaje nkumva agahinda karanyishe, agahinda karanyishe. Umunsi umwe nagiye ku ishuri, ngenda ku ishuri, teacher yirya ati wowe uri umwana w'amatindi, va ahangaha, sohoka muri iri shuri, nta n'uniform ugira, nta kintu ugira. Byarambabaje shumi, ndaheza ndataha. Maze gutahuza ikintu cyanshimishije, ngo ibintu byo kwiga babihagarike. Twahuriye mu kiye shatse icyo twahuriye mu kiye. Ubu ngubu njya nibaza ubu nidusubira ku ishuri, ubu nidusubira ku ishuri kweli abarimu bazaza kutwiga kiyedi cyarabaryoheye, amafaranga y'ikiyedi yarabaryohanye. Sha nke nta kundi twabigenza. Sha ndagasa yes, Nicki Minaj. Sha ntabwo wabyumva mwana. Aha ngo byarushijeho kuba byiza. Sha nyagiso, Nicki Minaj arampamagara, ariko ntukisaze mwana, ntukisaze, ndabizi. Nyagiso, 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 nareba Imana rero. Abanyarwanda, ngewe abanyarwandakazi namwe nimumbwire, waba uri umunyarwanda, waba uri umunyarwandakazi, waba uri umurundi cyangwa uri umurundikazi, urumva, cyangwa indagara z'indundi cyangwa indagara z'inyarwanda cyangwa se y'inyarwanda, ibintu birababaje. Umuntu w'umugore ubyaye kabiri ariyongoza akavuga ati ikipe yanjye fana ni itsinda, ngewe ndagira imbere y'abagabo niyambura ubusa. Yesu we! Kanakume kanakume waho wa wundi ngo niba ari na sani, niba ari na sini, niba ari nande, niba ari na simbizi pe, ngo independent woman, independent woman, independent woman. Se ni ukugenda ukiyambura ubusa imbere y'abagabo, ukora live wambaye ubusa? Ntabwo byumvikana. Ariko ma nari kubabwira ikintu cyambabaje. Ikindi kintu cyambabaje ni kimwe cyarambabaje. Nari mvuye ahantu kwa nyogokuru, mvuye kwa nyogokuru ntega akamoto, ngeze neze moto tugera ahantu habi cyane, moto yikubita hasi. Icyambabaje ni kimwe, sinakomeretse ntabwo naviriyemo imbere, imboro yanjye yaravunitse. Niyo mpamvu ngiye kuyibereka, ngiye kuyibereka muyirebe, muhite muyireba. Mwakoze kureba video zacu kuri YouTube channel. Kora subscribe kuri YouTube channel yacu Jagwa Comedy. Mushaka kureba izindi video zacu nyinshi, kanda hano. Murakoze. My name is Jagwa.